Nshobora kugira inama ariko sinaguha icyo bisaba. Icyo bisaba ni iki? Icya mbere ni urukundo. Icya kabiri ni ukubona ukunda. Icya gatatu ni ukubona ubushobozi bwo gutunga uwo nguwo wakunze. Icya kane ni ugukora noneho wa muhango, icyo twita umuhango. Ni icyo kiba gisigaye ubukwe. Shefi hari abamfisengera amatsiko aho ngaho ingenzi yatumye mfisengera amatsiko. Ejo tukaba turi kureba bamenya serezo ukinamo, tunjye kinabo na Bijumu muri gushwana. Mera nk'uducire ku manyange ukuntu. Hari icyizere ko bona Bijumu zasubirana? Usubirana mu buhe buryo? Kugira mu gakondo nyine ntibibe kuri bra bra w'umucini magucini magurika. Bo ntabwo nabimenya. Wende utegenda gushaka ryari cyangwa se n'abamwe bagirana iyihe? Ngo nakubwira ngo igihe cya kuri inkoni hiri igihe. Gashigira urugo rwawe munaniye. Baramunaniye. Barakunaniye ushobora kuba muri gashigi kubagana cyane. Ya, kubera ko ariko script yanditse niko filime imeze niko iteguye so muri ubwo buryo akomeza kumwe ntabwo navuga ko urwo rwananira. So wenda wambaza uti rero utamuhereza ni iyihe utamuha. Naho ubundi izo yashobora zo ni nyinshi cyane. Nko guca inyuma abagore byarabishoboye dore na biju amurembeje. Muri sinema, iyo ni script niko yanditse ntabwo byamunanira. Wenda nk'icyamunanira ntekereza. Oya, yabishobora cyane. Kuko yari nabikoze. Ahatari na hamwe ahubwo. Ese narakaje. Yarabikoze. So wenda nk'icyamunanira wenda kuba navuga ngo ngiye kumugira umupasiteri. Cyangwa umunyamasengesho. Ndumva byaba bigoye. Kereka wenda umugize nka shehe wenda. Uruhara rw'agahita rwogoshe neza cyane. Duhanga tubagezeho ni Shafi na Ngenzi mwakunze cyane mu filime ndetse mu gikundi ubu ngubu tubasanze mu bukwe bw'umuvandimwe Ernest ndetse na Nadine. Ari na mbere kamere kuri Ngenzi kuba mwe mwakire mute kuba Ernest yarashatse Nadine. Ni ibintu by'agaciro, ni ibintu bishimishije mu by'ukuri. Kubera ko iyo Ngenzi wawe mukorana mukorana ateye indi ntambwe nk'iriya, ikintu nawe kigushimisha kandi abari n'ubugiye kuriza abahaye ari umunabe bandi ngo bakorana n'inshuti ze ahantu hose. So biradushimishe cyane. Shafi nawe ndi kubona yambaye neza, ashobora kuba ari na pare we byakiriwe ite pare wa Ernest kuba Ernest aranaguhisemo nka pare. Pare na mbere kuri icyo ngicyo. Mbona ni byiza kandi ibintu by'agaciro, ni umuntu wese yakwishimira muri rusange. So si n'ibyo gusa Ernest warabanye kera muri proje nateguraga byinshi bitandukanye twarakoranye mu myaka isaga icyenda yose. N'ubu turacyari ku mukanda cyane inshuti yanjye, twakoranye mu proje atandukanye, filime Rucumeka, Nkubito Abanyamunsi, Nta Heza Y'Isi. So navuga ko ari umuntu w'ingirakamaro kuri njye, n'umuntu twakoranye, n'ubu tugikorana, n'umuntu inshuti yanjye, n'umuvandimwe muri rusange. Umuntu ashobora kuba kutura akavuga ati nibaje iki kibazo, nari kamere kuri Ngenzi akinsubiza akibereka ko ari Nadine agiye kuzana. Nta mpungenge wagize cyangwa se uba byaturi kuti kuza kubereka kuba ati imbere tu Nadine niwe uzambera umugore. So ntabwo ushobora wigeze uvuga uti Nadine ntazashoboka n'umusore wacu w'umusitari? Oya, nta kintu na kimwe kigeze kintangaza cyangwa se ngo numve yuko bidashoboka. Kuko burya iyo abantu bihuriye bakiyumvikanira bagira igihe cyo kumenyana. Cya gihe cyo kumenyana buri umwe abazi mugenzi we avuga ati Ernest ameze atya, undi nawe akavuga ati Nadine ameze gutya. So nta kintu na kimwe cyantunguye muri make, ariko kamen urabitekereza. Ariko burya ahantu abantu bahurira niba ubwabo baba babiziranye cyane. Shashu nka pare wa Ernest nta mpungenge yigeze uvuga uti uyu mukobwa azashoboka n'inshuti yanjye nka Ernest Magara? No, ntago navuga ko ikibazo mbaje sinzi n'uburyo nakigusubizamo. Ariko Ernest ni umuntu mwiza, umwana mwiza, ni umusore uzi kubana, ugira ibitekerezo bizima byubaka, ufasha abantu mu buryo bw'imyumvire cyangwa se mu mitekerereze mu buryo umwe cyangwa ubundi. So navuga ko ntigeze mbigira imunye cyane, kuko nari nzi ko Ernest ari umwana mwiza kandi azi kubana. Numvaga nta munyenye na zimwe mfite, numva ko mbyishimiye, nanjye muba hafi. Ndavuga ni ikintu cyo kwishimirwa muri rusange, kubera ko uteye intambwe kandi uteye ikirege kizima mu kwindi level muri rusange. Ubu ngo hari ikintu twita urugo. Tugiye nko kuri Ngenzi, hari seri ari gukina yitwa Major Series, we n'umugore baratwite, ubundi karakana muri filime kitagwite.
Kana niteguye nkuko umuntu kuko tuba dukina ni filme ziba zigaragaza ibisanzwe by'uburyo abantu basanzwe babaho mu buzima bwa buri munsi. So umwana mwiteguye nkuko undi muntu wese yamwitegura neza n'ibyishimo. Ntegereje yuko avuka gusa nkamutera umwana wanjye. Harya mu rugo rwese mwo hari umukozi wakundaniye hari umukozi udashobotse? Yego. Nkubu ngubu ari nk'umuza busanzwe ukagira umukozi nkuriya ukubagana bigeze hariya wamukorera iki? Aya ntago bishoboka ntago namugira. Umuzanye uzi ko ari bizo ugasanga ameze kuri namusezerera hakiri direkiti. Nako kanya ntago byatinda kugira ngo bizajye kuduteranya jye nawe namusezerera kwigendera nashaki kundi ugashoboye muri make. Reka tujye kubana umukino mu gake hari Fufu Densa akaza na bariya ba Kilamani. Ese Fufu Densa ubundi umuntu uta muri filime n'ubuzima busanzwe ku muntu umubona buzima busanzwe ari kubyina n'umubona muri filime batandukaniye ba Fufu Densa babiri? Fufu Densa ni dansa nk'uko ubyumvishije ni akazi kari ku ruhande yako akora muri sinema. Kuba ari umunyamwuga mu kubyina ibyo ni ku ruhande rwe, ndetse no kuba ari umunyamwuga muri sinema. Aho ngaho turakorana muri sinema, niho duhurira muri sinema. Urebye nta bundi buzima bundi tumenyeranyemo cyane, ariko muzi muri ibyo ngibyo mufata nk'umuntu usanzwe kandi ufite impano zitandukanye. Ndashije urugo rwawe munaniye warananiye baramunaniye barakunaniye ushobora kuba muri gashije kubagana cyane ya kubera ko ariko script yanditse niko filime imeze niko iteguye. So muri ubwo buryo akomeza gusanga ntabwo navuga ko urugo rwananira. Tegereza nk'inshuti yawe igize urugo rumeze nk'aho rufite muri gashuge. Bibaho zirazishya abantu babayeho kuriya ni ibintu bibaho muri rusange. So iyo bikubayeho nyine bitewe n'umutima wawe ushobora kubyihanganira, ushobora nyine kwiruka ku musozi, ushobora kugisha inama mu buryo umwe cyangwa ubundi. So umuntu rero wigira inama nyine agahagara mu cyerekezo agomba kubamo, ariko by'umwihariko burya ikibazo kibayeho nka kiriya ugomba gushikama ugahagarara kigabo ukitekerezaho kandi ugashaka inshuti zitandukanye zikakugira inama zikakuba hafi kugira ngo ibibazo byose ugomba guhura nabyo ugomba kubyifata. Aha ngaha muri rusange hari abantu benshi ngo anyuraho bakamutinya bakabagera n'ubwo bakaba bati arakubita aratwika ngeze umufata ute? Mu ijambo rimwe ngenzi ni umuhanga. Ni umuhanga ntabwo natinya kuvuga wenda umuhaye nka role y'ubugome. Twarakoranye kenshi gatandukanye urumva, ariko muzo musanzwe by'umwihariko kenshi muri nta nubwo ngiye gukastinga nk'umuntu nta wundi muntu nakoresha kuri nshaka kuya bitinga byibuze ari umuntu w'umugome umubishije ibintu byo muri rusange. So natekereza bya hafi ingenzi ni umuhanga arashoboye afite experience zitandukanye. So navuga ko ari ku indi level, ari ku indi level kwa raporo y'abandi bose. Ntabwo nasiye kuvuga ko mufana ya ndamufana. Okay, ngenzi wowe Shafi uri ngiye gukastinga filime aho rubona wamuhaniye igihe? Shafi namuhereza role nyinshi kuko nk'uko abivuze ngo ndi umuhanga. Burya ikintu cyose kigira aho gihera. Ntabwo ushobora gupfa kubyuka uyu munsi ngo ubyuke wabaye umuhanga udasanzwe. Uko natangiye siyo revo ndiho ubu ngubu, uko undi yatangiye siyo revo ariho. Imyaka uyu mugabo amaze muri sinema y'ubwo yonyine irahagije kugira ngo imuhereze ubunararibonye butangaje, ubuhanga budasanzwe utabona ku wundi muntu. So wenda wambaza uti rero utamuhereza ni iyihe utamuha naho ubundi izo yashobora zo ni nyinshi cyane nko guca inyuma abagore byarabishoboye dore na biju amurembeje muri sinema iyo ni script niko yanditse ntabwo byamunanira. Wenda nk'icyamunanira ntekereza oya yabishobora cyane kuko yari anabikoze ahatari na hamwe ahubwo kabisa narakaje yarabikoze. So wenda nk'icyamunanira wenda kuba navuga ngo ngiye kumugira umupasiteri cyangwa umunyamasengesho numva byaba bigoye, kereka wenda umugize nka shehe wenda n'uruhara rw'agahita rwogoshye cyane. Okay Shafi, hari abamfise ngira amatsiko aho ngaho ingenzi yatumye mfite ngira amatsiko ejo tukaba turi kureba bamenya serizo ukinamo tundiye kino na bijumu muri gushwana birango ducire ku manyange ukuntu hari ikizere ko bona bije muzasubirana. Usubirana mu buhe buryo kongera mu gakundana nyine ntibibe kuri bra w'umucinyuma gucinyuma gutyo? Ntabwo nabimenya ko ntabwo ari nyandika script. So ubwo byamenywa na boss wanjye bamenye kuri wowe ifuza ikivuza ko mwasubirana cyangwa ifuza ko mwatandukana burundu? Yatebwa n'iki mwanditse ayisemo ubwo n'icyo wifuza wewe
ntabwo nagira icyifuzo muri filime kubera ko buryo wandika niwe ubanza gutekereza akareba icyo ashaka mu rusange n'ikizamuteza imbere naho azakura amafaranga n'uburyo abona abantu n'uburyo abona abakinnyi biwe so niwe ku giti cyo uzajaje nkavuga ngo nkeneye umuntu uko agomba kuba ameze gutya na gutya so ikizaza cyose nzacyakira nyine ntacyo babintwaye ko nakazi ya muri make biterwa n'ukuntu story iba yanditse ntabwo umukinnyi we ku giti cye yakwigenera ngo amenye uko bizagenda kereka ari we wanditse script cyangwa se nyira kwandika script akamuciramo muri makeya uko bimeze. Hari akabazo ngize mbere y'uko tugana ku musozo, hari itangazo nabonye mu gitondo risohoka rivuga ku mafilime abarimo nk'abantu bo gusomana, abantu bambaye nk'ubusa bise bavuga nk'ibishego, bavuga kenshi nka animateur ni bagarutseho cyane, ariko hari n'abandi bavuga bati nagashije gitondo abantu basomana ukuntu ukuntu. Ubona hari ikintu uzahindura muri gashigi cyangwa uzakomeza ugendera mu murongo uyikiniramo? Buriya rero imbaje ikibazo nk'icyo ngicyo so ku giti yanjye nkora series, ntukajye ufata rero filime ya seri cyangwa se filime uburyo ikoze uburyo butandukanye n'ubw'abantu ngo uzigire uzishyire mu cyiciro kimwe. So filime rero nimba hari ushobora gukora urwo rutonde ariko atazi ngo filime idakenewe ni iyihe, filime imeze gute kugira ngo bayange imeze gute, so ntukajye ufata rero filime ngo uyigereranye cyangwa se seri. Seri na filime buryo biratandukanye, cyangwa ufate filime cyangwa se seri uyigereranye na video, si ibyo biratandukanye. Njyewe as long as ndi gukora filime nkumva ko ndi mu murongo muzima, nkumva ko ibyo ngomba gukora biri mu murongo wa filime bitewe n'uko genre yanjye ya filime ndi gukora ariko imeze ariko integeka ariwo murongo mfite, kandi nkabona ko ntaho ndi kubogamira no gukora ibintu bivuga ngo by'ibishego ibyo ntegura, kandi ibyo ntanganya kuzakora bitewe n'aho ndi igihugu ndimo amategeko ngomba kugenderaho, ndi mu murongo muzima kandi uzareba filime zanjye ubyo ziteguye kuva kuri episode y'amavizo ku yanyuma zaza zifitanye isano, kandi igihe nkora filime zifite mesaje. Ubikosa riri ku bantu bareba nkanjye batazi kwanaza filime, reka nabo dusoza ngatwe baza kwaza kamwe twisoreza, hari abasore nkatwe twanze gushaka tugize imyaka nka 30, abasore bandi bariho muri sinema banze gushaka cyangwa se abandi bari muri rusange bangana nkatwe turi muri sinema n'abamwe abagira n'abarimo kamera bandi bangira ari imbeneye, ubundi uteganya gushaka ryari cyangwa se n'abamwe abagira ni iyihe? Ngo nakubwira ngo igihe cya kuri inkoni hiri igihe ni uvuga ngo buriye cyose none se dufata urugero twajangane se twabanye igihe kirekire tumarana iminsi nimba ari no mu murenge wa Mugete kuki mwatinze ubundi kuza hagatayemo kuki mwatinze kuki se batinze nyine uvuga ngo igihe ni iki rero buriye igihe cyawe rero nawe kizagira nanjye kigere n'undi kigere so ni uvuga ngo rugiye buri wese agira umuhamagaro wiwe ubwo ni uvuga ngo igihe ni kigere ishobora kuza ejo bundi ariko kamwe umuntu wabiteganye ariko n'Imana igapanga ibyayo so nibegera ubwo muzabibona. Genze weho nihe nama watugira abasore nkatwe tudashaka abagore? Biterwa n'ukuntu umuntu we yabipanze, ashoboka kuba ari niba utarimo kubukora kubera wenda mikoro cyangwa se ikindi kintu ibyo aba ari ibyawe, ni wowe ububizi wo ku giti cyawe. Nkugira inama nakubwira ntirongora, kurongora ni byiza, kugira umugore ni byiza, kubyara ni byiza, nakugira inama yo kubikora ariko nshobora kugira inama ariko sinaguha icyo bisaba. Icyo bisaba ni ikihe? Icya mbere ni urukundo, icya kabiri ni ukubona urukundo, icya gatatu ni ukubona ubushobozi bwo gutunga uwo nguwo wakunze, icya kane ni ugukora noneho wa muhango, icyo twita umuhango ni cyo kiba gisigaye ubukwe. So ibyo bintu kuva ubutari wabibona nyine ntagiye uzarungura mu gihe bitari byaboneka ntabwo ubwo bukwe bwawe ubwo iwanjye gahunda ntagiye kwenda byumvise niyo ibyo ngibyo uzi ko utari wabibona reka reka nta kimwe ushatse baba wiyicariye rwose ukabwiturije ubwo ntagiye kwenda cyangwa ukabishaka ntiwicaye nanone. So mwakoze cyane ariko munyemere manze mbaga push ndu no gusoza mvuga nti Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibarinde kabisa, Imana ibahe umugisha.